mbanje kugusuhuza udahwema kutwereka ko udukunda. Niba uyu mushyashya kuri ino channel ya Shine TV, ikintu nagushishikariza cya mbere ni ugukora subscribe, maze buri kiganiro cyose dushyize hanze ukajya uwa mbere mu kukibona, dore ko ibintu dusohora ari ibintu biba biri official cyangwa se ibintu byakugirira n'akamaro mu buzima bwawe. Uyu munsi rero tukaba tugiye kurebera hamwe insanganyamatsiko iri kugenderwaho kuri ino nshuro ya 2029 mu kwibuka genocide yacu yakorewe abatutsi. Ikindi tugiye kureba akaba ari amabwiriza yashyizweho azagenderwaho mu gihe tuzaba turi kwibuka cyangwa se muri iki gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi inshuro ya 2029. Kwibutsa niba uri mushyashya, ikintu cya mbere ni ugukora subscribe ukanasharinga no ku nshuti zawe, maze ibintu tukabicanamo neza cyane. Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu yasohoye amabwiriza agamije gusobanura imigendekere y'ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 2029 genocide yakorewe abatutsi. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka izakomeza kuba kwibuka twiyubaka. Icyumweru cy'icyunamo ku rwego rw'igihugu kizatangizwa ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi tariki ya 7/2023. Mu turere, icyunamo kizatangirizwa ku rwibutso rw'akarere kuva 3 za mu gitondo. Hose mu midugudu abaturage bakazahabwa ikiganiro kijyanye no kwibuka genocide yakorewe abatutsi bisozwe no gukurikirana ubutumwa nyamukuru bw'uwo munsi. Abaturage bose basabwe kwitabira icyo gikorwa, nibirangira abaturage bazasubira mu mirimo yabo uko bisanzwe. Minubumwe ivuga ko kuri uwo munsi nta rugendo rwo kwibuka ruteganyijwe. Uko icyumweru cy'icyunamo kizakorwa kuva tariki ya 8 kugeza 12/2023 ni icyumweru cy'icyunamo giteganyijwemo ibikorwa byo kwibuka ahantu hatandukanye mu gihugu ku matariki abatutsi biciweho. Ibigenewe abahagarariye igihugu byabo n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda, ibiganiro bihuza urubyiruko, abanyamakuru n'ibindi byinshi. Ibikorwa by'ubucuruzi, siporo z'abantu ku giti cyabo n'ibindi mirimo itunze abantu n'ibyara inyungu izakomeza mu cyumweru cy'icyunamo. Gusa nta biganiro biteganyijwe mu midugudu nyuma ya 6 hagati ya tariki ya 8/12/2023. Ikiganiro giteganyijwe ku minsi yo kwibuka ni kimwe kizatangwa tariki ya 7/7 guhera 3 za mu gitondo nk'uko byavuzwe haruguru. Ivuga ko icyumweru cy'icyunamo ibendera ry'ururutswa rikagezwa hagati. Gusoza icyumweru cy'icyunamo ku rwego rw'igihugu, wakibaza uti bizaba bimeze gute? Icyunamo kizasozwa tariki ya 13/2023 ku rwibutso rwa Rebero, hibukwa abanyapolitike bishwe bazira kurwanya genocide n'ingengabitekerezo yayo. Mu turere, ubuyobozi bwako buzafatanyije n'izindi nzego bazagena aho icyumweru cy'icyunamo gisorezwa. Ibikorwa bibujijwe mu cyumweru cy'icyunamo wakibaza uti ni ibihe? Ndabija benshi nibyo mwari mutegereje, kandi nkushimira kuba ugeze aha ngaha wumva iki kiganiro. De uri uw'agaciro kuri njyewe ndetse n'abapatina banjye, kuko ewana thank you kabisa, biba binandenze kuba ugejeje aha ngaha wumva iki kiganiro. Tukaba tugiye kureba ibikorwa bibujijwe mu cyumweru cy'icyunamo. Ibirori by'ibyishimo bihuza imbaga y'abantu, ubukwe n'imihango ijyanye nabwo, amarushanwa, uretse siporo zikorwa n'abantu ku giti cyabo
umuziki utajyanye no kwibuka, haba mu tubari, aho bafatira amafunguro, aho batunganyiriza imisatsi, salon de coiffure, aho batunganyiriza umuziki studio, n'ahandi hantu hahurira abantu benshi, nk'aho abantu batagera imodoka n'ahandi. Hari kandi imikino y'amahirwe, kwerekana imipira, ibitaramo mu tubyiniro, utubari, iby'urwenya n'iby'indirimbo n'iby'imbyino, sinema n'ikinamico ritajyanye no kwibuka. Ibikorwa mu minsi ijana yo kwibuka. Ibikorwa byo kwibuka birakomeza ku minsi ijana kugeza tariki ya gatatu Nyakanga 2023, birimo gushyingura imibiri yabonetse cyangwa iyimurwa muri gahunda yo guhuza inzibutso yumvikanyweho n'uturere. Gahunda yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Minubumwe ivuga ko igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi kitarenza amasaha atatu, kandi kigomba gukurikirana mu buryo burimo kumenyesha gahunda. Gufata umunota kwibuka isengesho ry'uhagarariye amadini ku babyifuza, ijambo ry'ikaze, ikiganiro kijyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, ubuhamya kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, ubutumwa bw'umuryango Ibuka, ubutumwa bw'uhagarariye abashyinguye ababo igihe igikorwa cyo kwibuka cyahujwe no gushyingura imibiri yabonetse, kwimura imibiri ivanywe ahandi izanwa mu rwibutso, cyangwa habaye igikorwa cyo guhuza inzibutso. Hari kandi ubutumwa bw'umushyitsi mukuru. Hagati y'ibyo bikorwa nashobora gushyirwamo umuvugo n'indirimbo bifasha kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Inzego zose zitegura igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi zikazaba zisabwa kubahiriza iyi gahunda, hirindwa gushyiramo ibidateganyijwe. Ikiganiro n'igikorwa cyo kwibuka mu nzego. Guhabwa ikiganiro no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri za minisiteri, uturere, mu bigo bya leta, iby'abikorera, imiryango ishingiye ku myemerere, amashyirahamwe no mu zindi nzego z'ubuyobozi, bizakorwa ku munsi batoranyije mu gihe cy'iminsi yo kwibuka hagati ya tariki 8 Mata na gatatu n'itariki 6 Nyakanga 2023. Kwibuka mu mashuri. Ibigo by'amashuri bizateganya umunsi wihariye wo kwibuka no guhabwa ikiganiro mu gihe abanyeshuri bazaba bagarutse ku mashuri no ku bigo byabo bavuye mu biruhuko. Umwanya wa misa w'amateraniro mu gikorwa cyo kwibuka. Mu gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, nta busumbane bugomba kuba mu madini. Misa n'amateraniro ntibishyirwa muri icyo gikorwa, kuko abitabira kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi atari abayoboke b'idini rimwe. Ariko mu gihe cy'igikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi cyateguwe n'idini, itorero cyangwa ibigo by'abihaye Imana byemewe n'amategeko, hagamijwe kwibuka abayoboke babo cyangwa abanyamuryango babo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo gihe abateguye icyo gikorwa babikora bakurikije uko imyemerere yabo iteye, hakubahirizwa ibiteganywa n'amategeko n'amabwiriza. Umugoroba w'ikiriyo. Umugoroba w'ikiriyo ubanziriza umunsi wo kwibuka cyangwa gushyingura imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi uremewe, ariko usozwa
bitarenze saa yine z'ijoro mu rwego rwo kubungabunga ubuzima n'umutekano w'abantu. Urugendo rwo kwibuka. Mu gihe hateguwe urugendo rwo kwibuka rukorwa mu ituze, bikamenyeshwa mu nyandiko ubuyobozi, inzego z'umutekano n'iz'ubuzima byibura iminsi itanu mbere y'igikorwa, zikagena uburyo urugendo rwo kwibuka ruzakorwa bitabangamiye uruva n'urujya rw'abantu n'ibintu. Kwibuka, ubuhamya butangirwa mu gikorwa cyo kwibuka. Inzego zose zateguye kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi zigomba gufata amashusho n'amajwi y'icyo gikorwa, bigashyikirizwa Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu mbere y'isozwa ry'iminsi ijana yo kwibuka. Ikoreshwa ry'ibirango bitangaza igikorwa cyo kwibuka. Amabwiriza agenga uko ibirango byo kwibuka bikorwa ari kuri www.kwibuka.rw cyangwa se www.kwibuka.rw. Hari n'ibirango byo kwibuka byemejwe bigomba gukoreshwa. Nta muntu n'umwe wemerewe kunyuranya n'ayo mabwiriza mu gukora ibirango byo kwibuka. Mu rwego rw'isuku rusange no kubungabunga ibidukikije, inzego zose zirakangurirwa gukoresha ibyapa, screen, ted drops, pull up, banner cyangwa agasanduku kabugenewe nk'uko bigaragara mu birango byatanzwe, bigashyirwa aho abagana urwego bakirirwa reception cyangwa handi hagaragarira buri wese. Ibigo by'amashuri n'ibiro by'utugari bizamanika amakarita nk'uko bigaragara mu birango byatanzwe byibutsa itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu buryo bwo gufasha uwahungabanye. Aya makarita azamanikwa ahantu hagera abantu benshi kandi mu buryo atangirika. Ivanwaho ry'andi mabwiriza. Amabwiriza yose akurikizwa mu gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi yasohotse mbere yayo avanywe. Yes guys, amabwiriza yacu rero akaba yari aya ngaya. Nkwibutsa kugeza ngaho wumva iki kiganiro uw'agaciro kuri njyewe ndetse na timu yanjye. Yes guys, nawe ushishikariza gukora subscribe niba utari wabikoze. Ewana ugakora na shira ku bandi bantu bawe kugira ngo mbone ko ashyigikiwe, simpoyewe kubagezaho ibiganiro byiza cyane. Thank you guys.